ikiduteranyirije hano ndagira ngo mbanze mbahe ikaze tubahe ikaze kugira ngo tuganire by'umwihariko nkaba mpaye ikaze perezida wa Gasogi waje kwifatanya natwe muri iki kiganiro ndetse nawe uri bubabwire byinshi ku myiteguro ya match dufitanye nkeka yuko nawe kuri uwo munsi azerekana amayo ye nk'uko yabimbwiye ari natwe kandi tukazaba dufite ibikorwa byinshi kuri uwo munsi ibikorwa rero nk'uko yamaze kubivuga Jean Paul ni umunsi ngarukamwaka wa Rayon Sports umunsi Rayon Sports yifuza yuko izagihura n'abakunzi bayo abafana bayo n'abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange bakaganira kuri byinshi bakanoza byinshi ariko by'umwihariko bagasabana bakishimira byinshi bagezeho kuri uwo munsi rero tuzakora ibikorwa binyuranye bizatangirana no kwerekana ekipe ya junior ya Rayon Sports aho izakina umukino wa gicuti n'indi ekipe ya junior kuri uwo munsi kandi nyuma y'iyo match tukazakora umuhango wo kwerekana jezi Rayon Sports izaba yambaye muri shampiyona ya 2019-2020 navuga ko ari jezi umwambaro wa ekipe ari umwambaro ukomeye ari ikirango gikomeye abakunzi ba Rayon Sports ndetse n'abanyarwanda benshi bifuza kuzareba nyuma yaho rero tuzerekana igishushanyo mbonera cya stade twakunze kuvuga bakakaye navuga yuko imirimo ijyanye n'inyigo yarangiye inyigo ikaba yadushyikirije ibyo dusabwa byose ndetse birimo n'icyo gishushanyo mbonera tuzabonaho umwanya rero kukimurikira abanyarwanda bose ndetse n'abakunzi ba Rayon Sports by'umwihariko nyuma yaho rero ruzambikana umwana azaba arimo gukina n'umubyeyi Gasogi ikina na Rayon Sports nk'uko mubizi rero Gasogi ni umwana ukivuka maze amezi makeya tuzatumo kumwakira ariko tunamuha amasomo menshi amasomo ya ruhago amasomo y'uburyo kiruhago ibayeho kugira ngo twumvise ko umwana yavukanye amagambo menshi afite amagambo menshi cyane n'ibitangaza binari bya bihe by'imperuka umwana avuka arimo kuvuga ayo magambo menshi rero hari byinshi tuzamwigishirizamo tuzamwigisha uko bambara jezi tuzamwigisha uko bakina umupira tuzamwigisha kugira intego muri siporo uwo mupira rero ukazaba uryoshye ukazabera ibyo byose bikazabera kuri stade regional stade ya Kigali kuwa gatanu guhera saa munani umupira nyirizina ukazatangira saa kumi n'ebyiri Bwana Sadat nashaka kumbwira yuko ikipe ya Gasogi ni ikipe imeze nka Mesiya ni ukuvuga ngo ubundi Yesu yaravutse ntibamumenye mushobora kuba mwebwe nka Rayon Sports mwari mu kuvunyishiriza Gasogi ari wenda murimo muhanura mutarabona umucunguzi w'abantu ariyo Gasogije icyo ndashaka mukimenye kandi munakifateho mugishyire muri agenda kuko igihe nikigera muzabibwira ibisekuruza bizadukurikira mu by'ukuri ikipe ya Gasogi kugeza uno munsi wa none ntekeza yuko ni ikipe iriho kandi yanahozeho mu bitekerezo bya benshi namwe muri hano mushobora kuba mwararose ikipe imeze nka Gasogi wenda igihe kibura kugira ngo muyibone ure igihe kirageze bavandimwe Uwiteka arabashubije icyo nshaka rero kugira ngo umuvandimwe Sadat jezi ye tuzayisiga ibyondo twifatanyije mu bindi byose by'iterambere ariko ibyitwa kujya kumurika jezi nibyo avuze byo tuzayisiga ibyondo ndabisubiramo jezi ya Rayon Sports izamurika kuri uwo tuzayishyigikira mu bya stade n'ibindi byo ni byiza ibyo turabishyigikiye ariko mu cyondo mu kibuga hariya jezi tuzayisiga ibyondo ndabisubiramo ikipe ya Rayon Sports ni ikipe nziza kandi nashimishije gutsinda kuko itsinzwe njye birashimisha c'est très bon iyo twatsinze Rayon Sports kuko buri muntu wese dutanga ituze mu mitima ya bamwe tukababaza na benshi ibyo bintu birashimisha cyane ubushize iyi match rero njye irashimishije Sadati Uwiteka kwagure kuko watekereje neza kuduhamagara mbere ya retour kuko numvaga mfite ikintu kiri mukundya ariko nkabura uko mbigenza ni ukuvuga ngo rero iyi ni match njye navuze yo guca agasuzuguro gashobora kuba ari aka Gasogi cyangwa ari aka Rayon Sports se jamais
ibyo ndababwiza ukuri amagambo yaravuzwe bushize aravuga ngo ngo kipe ngo yaturokotse numva nabakinyi mu mezami numva nabakinyi mu bavuga ngo nta kintu cyatubabaje kuganya na gasoki ibyo ntago ari byo ahubwo mushimira imana kumwanganyije nayo kuko byashobaga kuba bikurushaho ariko noneho makira hari ngese nyifata nka makya gishuti kuko mu kibuga nta bushuti dufitanye ibya gishuti bizarangira mu kumurika imishinga ariko mu kibuga hariye icyo nzi cyo hariya tuzakibinikamo imana idufasha akavura kazawe kaguye nk'uyu munsi abanyarwanda bazabona ibyo bagomba kubona kuko turashaka ko duca burundu agasuzuguro Rayon Sport yakumva gasoji igahita yumva urwego ugomba kwishyiramo twe ntago dukangwa n'amazina sibyo ibyo mu byumvikaneho iyo biza kuba ari ibyo kuvuga ngo twabayeho ngo mu ngoma z'abami runaka twakabaye wenda uyu munsi wa none wenda atari ikiganiro kigamije umupira w'amaguru turi mu kiganiro kigenze wenda namuzeye kwisi turi mu kwiga amateka n'ibindi ariko niba ari umupira munyumve neza niba ari umupira nta byubahiro tugomba umuntu ari we wese ahubwo tugomba kumufata mu itama tukamujegeza noneho abantu bagahitamo bakabona koko umunyagasuzuguro n'uwagashize uwo ari we ubwo ibizakurikiraho ku munsi wa make bavandimwe uwiteka abaho ubuzima buzira umuze muzabimuhare muzabibwira abanyarwanda impamvu twahisemo gasoji ni impamvu nyinshi ariko reka mvuge nk'ibyi cyangwa ishatu harimo izisekeje ariko harimo nizumvikana natangiye interview yanjye mbabwira yuko nyine twahuye n'umwana uvuga akivuka biradushimisha yuko rwose nk'uko mugenzi wacu amaze kubivuga nibyo bavuga byibura baragerageza no kubikora nk'uko mubizireho gasogi muri match za championnat ndumva bamaze gutsindwa rimwe kabiri cyangwa ibyo rero bitwereka yuko ari ekipe yo gushyigikirwa twe tubifata nko kwishyigikira kuko kwiha match amikaye nka Rayon Sport buriya ama ekipe menshi adusaba match amikaye ariko ntibikunde ariko kuba twahisemo gasogi ni ukwihereza ikiganza tukavuga tuti you are welcome muri championnat y'u Rwanda icyo ni icya mbere icya kabiri nubwo yavuze yuko mu kibuga nta bucuti ariko nyuma y'ikibuga dufitanye ubucuti bukomeye gasogi burya duhurira kuri byinshi uretse gusa ko ari ekipe yo mu mudugudu cyangwa mu kagari Rayon Sport ikaba ari iyisi ariko ubundi ni ekipe y'abaturage urumva rero ekipe z'abaturage ebyiri twari twarabuze ekipe y'abaturage muri iki gihugu aka kanya rero tubonye ekipe twavuga yuko ishingiye ku baturage iyo ni impamvu ya kabiri twayihisemo ariko by'umwihariko gasogi mu bikorwa byinshi dufitanye imbere nkeka yuko hari ibikorwa byinshi tuzaduhuriramo cyane cyane mu guhana ibitekerezo uburyo cy'umupira w'u Rwanda watera imbere iyo filozofi tukaba tuyisangiye na perezida wa gasogi hari byinshi twifuza yuko byaza mu mupira w'u Rwanda kugira ngo bigumye kuteza imbere impamvu twebwe nka gasogi tuzabaza Rayon Sport ikipe ya Rayon Sport nagushima ni nacyo kintu cyambabaje kurusha ibindi maze kumva amagambo perezida Sadati yavuze numvise mbabaye pe avuga ngo ni agakipe ngo kakagari okay burya ubugabo cyangwa se ubukaka n'ubushobozi bw'igihugu ntabwo tubibarira ku buso bwacyo tubirebera kuri integrity y'abagituye ni no mpamvu twe dukunda kuvuga ngo gasogi ekipe leze ome integre no bya Burkina Faso basigaye bafite n'abantu bitwa babigira ngo babesikoro hano ntabwo bakiriho ibyo byimukiye gasogi urumva ni ukuvuga ngo rero twebwe mbere na mbere tushobora kugaragaza iyo integrity icya kabiri dushobora kuba wenda batubara nka gasogi hariya ariko gasogi ni nini gasogi urubambye ngo ni igihugu cyose uyu munsi wa none turimo tura nawe Sadate ku giti cya ku mutima wawe ndabizi yuko ushobora kuri urubambye ibyo urabyumva no mbeka mbabwi ibyo ndashaka mu byumva ikindi bora twavuga impamvu tuko tuzabaza Rayon Sport Rayon Sport twarayifashije ku buryo bushoboka muri match amikari prito muri match yo gufungura shampiyona ntitwabatsinda ariko tubaha kwitekereza ibyo bintu utabishimira abafite amakosa kuko Rayon Sport iyo taza kuyifasha mu kwitegura shampiyona twari nabashya ariko tukigeramo ano mahirwe yagize iyo biza kuba nk'uyu munsi aribwo twari gukenera Rayon Sport utangiye shampiyona byari kuba ibindi ariko Rayon Sport twarayifashije yitekereza wenda ibyo yatekereza zisanga atari byo tunayifasha no kuva muri meforome iraza isubira mu murongo aho bigiye gupfira
Pirato murasazo baragenda arayimanika. None turayifasha tuyimanura tuyivanaho mu musaraba turayimanura. Turayibamburira agaruka rugetse nibitego bitandatu. Uyu munsi wa none nibyo ushaka kudushimira kuba kwadutsinda bitanu. Twarabazituye ku musaraba bari babaziritseho Pirato akazano tukamukorera ibyo tukamucimika kandi ibindi byose. Rero Rayon Sports ntekereza ko uyu munsi ikipe yagasoje imaze kugira automatisme kandi nyotewe mbere na mbere kwereka abafana ko twe ntitugira abafana tugira abakunzi. Mu bakunzi bacu harimo n'abareyo n'ababasadati barimo urabyumva neza ni ukuvuga ngo rero abakunzi ba gasogi tukwiriye kubereka ko gasogi ari ikipe idacuruza umubabaro ahubwo icuruza ubunezero sibyo twari kubona gute bamutabaruka mu gihe twari gukora ibituma abantu banezerwa ni gute tutarukita Claude uyu nguyu mu gihe ababona ibyishimo abibona hariya tutamuje kuguma muri Rayon Sports ye ariko umutima wako uzana muri gasogi tukawuha umunezero wenda umubiri usigare muri Rayon Sports no problem but what we need your heart kandi tugomba kuguma umunezero ku mutima wawe aba bana nk'ababangamo bazajya bazinduka bavuga amakuru bababaye bari ku murongo wo kwiregura gusa kubera iki ibyo nibyo dushaka kugira ngo tubahende murakoze gasogi perezida wa gasogi abivuze neza gutwara mubabaje byo kabisa urumva rero uyu mwana avuze ijambo nk'iri ngiri nawe ugira impuhwe twaramubabaje ariko ntabwo twamubabaje nabi burya iyo umwana arwaye malaria umuha umuti rimwe na rimwe umuti ubusharira no kugira ngo awumire ushyira mu kanwa ariko ugafata n'utuzuru bimaze gufata utwo tuzuru twe rero wa mutarawumira yamaze kumira akamererwa neza arongeye akagusekera humura uzongera useke wibabara cyane ibyavuze mwese mwabyumvise yibabara yizeye insinzwi yibabara ntabwo zababara pe yibabara ikintu ndashaka kumubwira rwose gasogi murabona nakana gakubagana nakana gakubagana cyane ariko ibyo guterana ibyondo bye ntibizashoboka ibyo guterana ibyo ntituzabimukundira ahubwo tuzamwiye kuko umwana agomba kwitwara imbere y'abantu bakuru hari ikinyabupfura tuzamuha mu cya kibuga kandi icyo kinyabupfura kizajyana n'ibitego tuzamutsinda gasogi rwose nta ikipe iramutsinda ibitego bitanu ariko kuri uriya munsi yizere yuko Rayon Sports izaguha ibitego bitanu igerekeho na bibiri bizahabwa perezida wa gasogi kuko ekipe yose izabona birindwi ariko bibiri ndabimutuye kandi muzabyuke mubivuga ku makuru yose yuko perezida wa gasogi twamubatije tukamubatiza n'ibitego bibiri ntago mvuze byinshi uwo munsi azabyibonera ashobora kuvuga akantu Sadat Muvandimwe de Rayon Sports iramutse insinzi ibitego uvuze njyewe abanyamakuru muri hano zahamagaza press conference negure ko ntacyo zamariye gasoni nzahita negura ah navuga gutya rero champion yabiha kuko azamu yaragiye ntabwo bishoboka byibura yashyushwaga na president wa gasoni uzakomeza ubuse avuyeho twa champion yabiha none tubigabanye tubigiye bitanu kugira ngo atazademisiyona tubigire bitanu icyavuze wenda iyi make reka mbivuge ko abenshi kugira ngo nabitware numvise hari umufana w'ikipe imwe ntari buvuge hano kugira ngo tatubihirize ibirori yagiye abwira abanyamakuru ati menya amajini ya Kenisi afata abantu noneho reka mbabwire uko bimeze iyi make izavamo ibitego bine reka kwivuna bizaba ari bine wivukuye ko ibirindwi bibaye bine bizaba ari bine muri make yose ariko ibitego byinshi bizajya mu izamu rya Rayon Sports ariko ntabwo ushobora kurenga ibitego bine ku mpande zombi mu byandika nabyo muzabibaza hari ibintu bimwe byadutse mu Rwanda ntazi sinzi n'ahantu babivana ntaho byanditse ko perezida w'ikipe azagenda kamera nk'umuseseridoti uri mu gusoma misa nta namwe byanditse ni umupira n'ibyishimo nge narabwiye nti niba mukeneye ko abantu banyubaha nzicara mu biri wanje abakozi baze bagite boss sibyo ariko niba udashobora mbere na mbere kuba confident of what you are leading niba udashobora kuba ufite icyizere mu bakinnyi bawe mbere na mbere ukumva ko ushobora no guhagaruka bihamye bo bazabikora gute ntabwo bazakomeza babaho ngaho batitire noneho perezida akaza aberere kagenda ukagira ngo baketse niba hari abantu baba bibye cyangwa ari bakosereje Sadat aratubwira uwo muco rero sinzi umuntu wabuteye ni nka wa muco mbo kuvuga ngo abakinnyi rero ngo ni abantu bari complique ngo bafite agaclasse babamo bikaza bikatwicira ibintu byose n'abaperezida nuko bigize rero ahubwo mubare muzajya mubanenga ariko njyewe rwose hari n'ubwo bigeze numva ngo bavuga n'amakuru atari yo ngo perezida gasogi ngo bamuhariye ngo bamuziza kuvuga ndi nde wampa n'ubundi keretse imana gusa yampaye umwuka umunsi bumvanye mu kuvuga nabireka
ariko uyu munsi wa none mfite n'amahirwe mfite naho mvugira none we nanabisubiremo nkosora ibyo bintu nta na rimwe nigeze mpanirwa ibitekerezo byanjye bareke no kubeshya na Ferwafa ibintu birimo ni reaction bakoze ku mukino tukiri muri deuxième division nabwo nagaragaje ibitekerezo byanjye nk'umufana by the way njye ni umufana wa mbere wa Gasogi I am the first fan of Gasogi uzambuza kuvuga nk'umufana ntazambuza kuvuga nka perezida nta nubwo azambuza kuvuga nka football analyst urumva ko kuvuga byo it is inevitable ikindi Gasogi izarenga urwego reka mbabwire mbere na mbere tugomba kubanza guharanira kuba muri shampiyona nicyo cyambere icyambere ni ukuhaba none twahaba tukagenda dusiga na Mark utubonye akavuga ataba abantu barahari koko ntabwo tuzahaba gusa duharanira kutamanuka oya tugomba kuhaba ikipe yitwa Rayon Sport n'izindi bihatanira igikombe tuyivutura tuyikubita ibyo twebwe gutsinda Rayon Sport n'ayo yose ashaka ibikombe tukayakubita ni ibintu byiza cyane kuko icyambere reka mbwire Rayon Sport n'abagenzi bayo kuko nta makipe ntabwo sinza aho byanditse yihaye inshingano z'uko ngo ari yafite ibikombe ngo ari yagomba gutwara ibikombe ibyo ntabwo byanditse bwana Sadate ugende ubwe nabo mujya mwicara mu kabeshyana ko ibyo bidashoboka ni amateka aya mateka turayahanagura noneho twandika amashya ntabwo wabishobora ibyo bireke hanyuma rero ni ukuvuga ngo twebwe igikombe cyose ubwo igikombe dushaka uturashaka kwanza twahinduye umuvuno twenda kuza muri big 8 ariko turabona ko bishoboka turashaka kuza muri big 2 big 3 guharanira kuba amakipe atatu ya mbere turabishaka ndetse no mu kwambere rwose nibahaye mu nda Yesu uzabitangaza turazana umwataka nta muntu numwe ugize ukandagira mu Rwanda umeze nkabo nta nuwana mufungura inkweto kandi zakimuzanye no guhanga muri aba bantu bigize bihangange sibyo uyo muzaze mu rendo imyitozo agiye gutangira kuyikora mbere yuko Amerika tugera urumva ibyo ngibyo rero twebwe igikombe kizakigwirirana nk'icy'amahoro cyo ewara turaba kandida bari seriye kuri cyo icyo turagiterura nk'ibindi byose urumva wenda ikimenyimenyi muzabibona iyi retour akakoroko tugiye kuvamo amakipe aragowe yose turayafata tubanze twandika izina tuzajya gukina n'aya makipe ahatanira ibikombe natwe turi mu myanya imwe nazo tuhatanira kujya mu zitwara igikombe shampiyona yabaye na nziza ntabwo kiri ndende cyane baregereje barayegeranya amahirwe dufite abakinnyi bato bafite abasaza ntibashobora gukinira shampiyona imeze kuriya nabyo ni irema imwe ubwo rero anta utuze byanze bikunze muri uyu mwaka dushobora kuza amakipe ahatanira igikombe kandi ashaka nkubwire sinza ahubwo namwe aho mubikura igihe cyose abanyamakuru muragenda mukatumina imiza mwaradufashe muravuga ngo tuzamanuka kuri sezo ya kangahe yaka ku munsi wa gatatu tuzatwara manutse ariko turacyahari mukora urutonde rwanyu amakipe ngo ahatanira igikombe muvuga za Rayon Sport muvuga aperi muvuga polisi turababara ariko none tutashaka tubyivugire mu kibuga kuko tuzabikora mwadukunda mwatwanga muzabitangaza nicyo cyiza buriye ubwo rero twebwe ntabwo twitaye ku mpuhwe zagaca ko ntabwo rero bituma inkoko ibaho murakoze cyane